Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akoze baraje ngende basuje muri kubona musabyima na Gaspar, turi ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa gatandatu muri 2023 ndabasuhuje ndagira ngaruke ku kintu kirimo kivugwa muri iyi minsi, no kuvuga impinduka Perezida Kagame yakoze hariya mu gisirikare. Muziko izo mpinduka zabaye ejo bundi ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa gatandatu. Babivuzeho byinshi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse mwabonye n'ibiganiro byinshi cyane byanyuze kuri YouTube bagarukwa kuri iki kibazo. Ariko bose babikoze mu ikubitiro, niyo mpamvu njye nashatse kugira nireka mbaze nicare ntekereze ntohoze mbaze icyo riyahindugurika mu ngabo z'u Rwanda, mu ngabo za FPR icyo urivuze. Nabaje rero abantu benshi cyane abari mu nda y'ingoma muziko ngiramo abo bitarezo no rabure correspondent njya mpora mbababwira abantu bampa makuru atari ivumbi nkuko bajya babivuga. Ikibazo rero cyose nibazaga nshaka ayo makuru yose ni ukuvuga nti ziriya mpinduka mu butegetsi bwa gisirikare zasobanuka zite? Nicyo kibazo nagira ngo dushake igisubizo. Ibisobanuro nabonye nagira ngo ari byo mbasangiza ngaho, nimutega amatwi mwumve ibyo nagezeho. Icya mbere nuko ziriya mpinduka ntabwo wazumva udasubira inyuma. Dusubira inyuma gatoya kugira ngo twumve ziriya mpinduka imizi n'imihamuro yazo. Icyo umuntu yavuga nuko muri iyi minsi usanga Kagame basa n'abamuriye n'ukubera iki? Basa n'abamuriye kubera ko Kagame hari igihe arinda koreka nta muntu umuvuga, ahantu hose uvuze agatanga amafaranga hakaba indi nyandiko yo kumuvuga neza, aho umuvuze hakaba abanyamakuru mpuzamahanga bo kumukingira ikibaba bakavuga bati umuntu n'indashyikirwa. Ariko ubu ngubu mu minsi irimo igenda, uko iminsi igenda usanga ibyo bintu bisa naho bigabanyuka. Mutibite nimurebe namwe muhere kuririya fungurwa rya Rusesabagina. Ifungurwa rya Rusesabagina burya ryashyize Kagame ajegeye, kuko muzikunda avuga ngo nta wadushyiraho pressure birya bintu babisubiyemo, ariko koko wasanze ko yageze ahava kwizima, ubu ntabwo bisanzwe. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane, ariko abantu babonye ko yavuye kwizima ko pressure ishobora kumugeraho nawe. Ariko hari ikindi mutabonye nuko bafungura Rusesabagina, Anthony Blinken uriya ministre w'ububanyi n'amahanga yavuze ko mu Rwanda hagomba impinduka za politike, kandi nk'izo mpinduka zigomba kuba mu mpora. Reka nongere mbasubiriremo kuko ako kantu ntabwo mwakabonye wenda cyane. Aho nababwiraga Anthony Blinken rero yavugaga ko impinduka zigomba kuba mu Rwanda, n'iritangazo murabona ni itangazo yanditse mu gufungurwa kwa Rusesabagina, ni kuri 24 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka. Yaravuze rero ahangaha ati aravuga ati turemeza ko icyangombwa ari uko mu Rwanda haba impinduka, kandi izo mpinduka zikaba mu bintu byose, mbese zikaba rukomatanya. Hanyuma akavuga ati nta mwanya uhari wo kugira ngo bahutaze abantu mu byerekeye politiki. Avuga rero ko hagomba kuba political change in Rwanda and globally in through peaceful means. Avuga ati hagomba kuba impinduka, kandi izo mpinduka za politiki zikaba mu mahoro. Muri byamenyetse rero by'ibihe bigenda bigaragara mu Rwanda nari maze kubabwira, ikindi umuntu yavuga ni biriya bintu bya Sadek. Sadek yemeje idashidikanya ko amatora yo muri Congo agomba kuba ariko intara zose za Congo zishobora gutora. Ni ukuvuga rero ko mu bintu Kagame yiteze nuko Sadek ishobora kuzamurasaho amasasu bari abasirikare bakongera bakiruka nk'uko yabigenje mu 2013. Icyo nacyo ni ikindi tugomba kumenya kimuhangayikishije. Icya gatatu rero mwitoza narebye nuko ibitabo birimo bisohoka umusubizo byose kandi bivuga ubwicanyi bwa Kagame ni ikintu kidasanzwe. Ubundi byajyaga gusohoka akabitangira ndetse n'amacapiro amwe akavuga ati ntabwo tubyandika turanze, ariko byasohotse ku bwinshi muri iki gihe. Sinzi niba mwarabibonye, hari igitabo cy'umugabo witwa Ania Sundaran niho yatangiye yerekana ubwicanyi bwa Kagame cyane cyane ko yari mu Rwanda
ashinzwe kwigisha abanyamakuru yarafite amakuru yaragaragara twavuka igitabo cya Judiriva havuga ati l'éloge du sang nko kuvuga ati namaraso gusa ni niyo bagende basingiza ubwo yavugaga president Kagame hakurikiye igitabo cya uriya Mikayela Hong nawe murabona ko yakise ngo assassin sans frontière nabicanye batagira umupaka naho avuga mu bwicanyi bwa Kagame bigatinda noneho umuntu yakongeraho na kirya cyawunana l'Holocaust au Congo niho kuvuga ati abantu bapfuye amagana n'amagana amamiliyoni n'amamiliyoni muri Congo ariko ibyo byose ni ibintu byose bivuga ubwicanyi bwa Kagame ntabwo rero kuba bizi rimwe muri iki gihe nimugire ngo ni ibintu biba bitagambiriwe buriya ni ukuvuga ko umugambi barimo baragenda benyegeza kugira ngo bazabiteranye bigire icyo bibyara ikindi rero cyabaye muri iki gihe kidasanzwe ni iriya foto ya Gasana aho yicaranye na Tshisekedi iriya foto ngira ngo yerekanye ibintu byinshi cyane yerekanye ko Gasana uzi ibintu byose byo mu nda y'ingoma agomba kuba arimo avugana na Tshisekedi akamubwira imizi n'imihamuro y'iriya ngoma Gasana rero nawe imitsindo ya Kagame arayizi nibyo ngibyo biramuhangayikije cyane kandi noneho Gasana afite icyo apfana n'abari abasirikare bamwe bavuye hariya cyane cyane bakazura mu kanya ndabigarukaho ndi mu mvuga ibya bariya abasirikare hari ikindi kintu cyaciyemo hano kivuga ko muri biriya bihugu bya mu karere ibyo ni inzego z'ubutasi za Uganda zabivuze ko hagiye kuvaho umuperezida umwe cyangwa babiri ibyo bintu nabyo byaranyarutse ariko abantu ntibabibonye cyangwa se ntabwo twabyitayeho nta wamenye uwo bavugaga ariko ntabwo bitangaje ko kuba Kagame ashobora kuba yarabirabutswe akavuga ati yamahinga byawe ntabwo byoroshye nabyo ni ikinyamakuru cy'Ubugande kanzi nongere nkibereke ni iki kinyamakuru cyitwa Monitor cyo kuri 31 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka baravuga rero ngo inzego zishinzwe ubutasi zabwiye abantu ko bagomba kwitondera iriya ntambara yo muri Congo ibi ngibi aya makuru nayagarutseho nababwiye ko ari umuntu ushinzwe inzego z'ubutasi zo muri Uganda wungirije wavuze ko abwira abantu bo kumupaka ko bagomba kwitonda yitwa Lieutenant Colonel Emmanuel Katabazi ushinzwe rero iby'inzego z'ubutasi mu Bugande hari akantu yavuze nahangaha aravuga ngo Lieutenant Katabazi added ngo yarongeye aravuga ngo tujye kuzajya mu ntambara hariya muri Congo akavuga ati kandi buriya ubutegetsi n'ingufu zibifite byose abantu batarabona muri kariya karere birabahangayikishije barashaka kureba uko bizagenda hanyuma akavuga ati ariko uko bigaragara hari guverinoma imwe cyangwa ebyiri zigiye kuzahirima Kagame ashobora no kuvuga ati wende niyangirimo kuko burya ngo hari umubembe ntibapfunye intoki abavuga ati ninjye baravuga buriya kubera ko intoki ziba zaracitse nibyo ntabwo ari byo gusa kuko nabonye n'ikinyamakuru New Times nacyo kivuga kiti hari ikinyamakuru cyo muri Congo cyavuze ku butegetsi bwa Kagame bugiye guhirima ngo niko inzego za Pentagon zavuze iyo nkuru nayo niyo ngiye ngo ibintu byavuye mu ngabo muri ministeri y'ingabo z'abanyamerika ngo zavuze ko Congo ngo icungira kuri FDL kugira ngo ikureho guverinoma y'u Rwanda iyi ni ikinyamakuru cy'u Rwanda cya New Times cyo ku itariki ya gatanu y'ukwezi kwa gatandatu ibi rero ngo byavuzwe ngo n'umugabo utegeka ingabo utegeka ubutasi avuga ko ibyo bintu ngo yabikuye mu nzego z'ubutasi z'abanyamerika ibyo bintu byose rero ubiteranije ugera ku mwanzuro ko Kagame ahangayitse ibyo nibyo tuvuze ariko noneho reka turebe imbere ndaniwe turebe impamvu nanone hari ibindi bintu bimuhangayikishije ubyongeye kuri ibi ngibi maze kuvuga umuntu ashobora no kubona ibindi ibi nibyo nabonye ariko namwe mushobora no kuba mufite ibindi wabigira twazabisangiza abandi bakunzi ba radio inkingi reka noneho turebe impinduka zabaye mu gisirikare tugende tureba n'icyo zisobanuye duhereye umuntu ku wundi iki kinyamakuru Museke rikaba ariho dufata kuko ilisiti yabagiye abo birukanye n'ababonye imyanya ngira ngo mwarayibonye mwese
ariko dushobora kwifataho tubonye hafi reka dufata iki kinyamakuru Museke urabona ko kivuga ngo habaye impinduka zikomeye mu buyobozi bw'igisirikare cy'u Rwanda ni inkuru yanditswe na Ndekezi Johnson ku itariki ya gatandatu y'ukwa gatandatu abanyonya ko wa perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugara w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yahinduye bamwe mu ngabo z'igihugu imirimo yabahinduriye imirimo urabona abagabo bashya bagiyeho ni Lieutenant Colonel Mariza Munda n'uyu General Mubarak Muganga Mariza Munda rero niwe bagize ministre w'ingabo z'igihugu uyu mugabo Mubarak Muganga bamuha gutegeka eta major hanyuma undi wagaragaye wahawe umwanya ni Major Vincent Nyakarundi wari umuyobozi w'ishami rishinzwe ubutasi bwa gisirikare yagizwe umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka ni ukuvuga rero ko ni wasimbuye Mubarak Muganga undi muntu ushaka kubabwira n'uyu mugabo witwa Brigadier General Evariste Murenzi wagizwe yagizwe yashyizwe mu mwanya wo gutegeka za gereza yasimbuye rero uyu nguyu Mariza Munda hanyuma hakabamo Colonel Francis Gatareha wagizwe umukuru by'agateganyo w'ubutasi bwa gisirikare reka duhere kuri uyu mugabo Mariza Munda uyu mugabo Mariza Munda yari umusirikare wa kera ku ngabo za Habyarimana muri uko kwari ingabo zo ku bwa Habyarimana bakuye muri Gabon ku ngufu bakazipakira indege bakazizana mu Rwanda ni muri za 1997 uyu Mariza Munda ari mu barokotse kuko abaje benshi nta wamenye irengero ryabo uyu mugabo yagize imana ararokoka ariko ngo akaba umugabo w'inyangamugayo akaba n'umuhanga cyane umuhanga cyane ngira ngo umwana abyumvise nigeze kubikora ikiganiro umuhungu we nawe ngo azi ubwenge cyane ku buryo azi ibintu bya murandasi barabimufungiye ageze no muri prison wari directeur wa prison aravuga ati hano hari ordinateur n'amakarita y'umugabo twafunze ngo inurebe niwe waya tekinika tukayakuraho amafaranga iyo gera mu mugabo wa muringo miliyoni nyinshi umuhungu ngo akora aho umwanya bikabirage n'umuntu w'umuhanga ubundi batagombye gufunga bagombye kumukoresha ahubwo uyu Mariza Munda rero ngo ni umuhanga yanarangije ariwe wa mbere rwose ngo muri promotion zabo akaba rero murumva ko ari gengesereye ntabwo ya ntacyo yakwica kubera ko urumva aravuga ati ibintu ni ibyabo aho banjyanye ndajyaho kandi nzajya nkora ibyo bambwiye icyo ni cyambere cyatumye umugabo muhitamo kandi noneho ashisimbuye uriya Murasira nawe muziko yahoze nawe mu ngabo zo kwa Habyarimana urumva rero bagende bosimburanwa aho uriya mwanya uko ba ministre w'ingabo muziko bariya ba general Habyarimana nabo ba muri les ex-fal nabo bagiyemo ba ministre bagatsinzi bagiyemo nabo ex-fal ba ministre bese uriya mu mwanya bawuha abo bantu bahoze mu ngabo kwa Habyarimana bakavuga bati batazavuga ngo nta myanya twabahaye ariko uriya mwanya numwanya nyine w'ubutegetsi gusa kubona impapuro zikunyura imbere ariko ntabwo amenyeyo ibintu byanyuze kuko ibintu nyire bibinyura hariya muri eta majoro hariya hazaba hari uriya mugabo witwa Nyakarundi na ibintu nyine binyura mu ngabo aho hazaba hari uriya mugabo Mubarak Muganga muri eta majoro nibugabaye ibitero hanyuma abindi bikanyura mu ngabo biriya bya Nyakarundi aho yagiye gutegeka ingabo zo ku butaka murumva rero ko ntaho bihuriye na n'uyu nguyu uzaba uri mu biro bya ministeri wenda azajya ajya mu manama mpuzamahanga n'ibindi ariko ku rugamba ntuzamubaze uko bizagenda hari na Mubarak Muganga rero bashyize hariya ku mugabo w'ingabo ni umuntu uzwi cyane muzavuga ati turarwana muri Kongo tukakotsora tugiye na Rwanda icyo gihe bakanaga ko batatera Kongo ageze harabyemeza arazwi rero arazwi ariko akaba umuntu w'inkoramutima ya Kagame ni ba bantu mbese bigirira Imana ntabwo yize ni kimwe n'abayibingira ni abantu baba bazi kwandika no gusoma bacishiriza ariko mu kurasa nyine bikaba ari bakarasa isazi n'ibyatsi byose mbese ikintu cyose iyo bavuze bati ni murase bahita barasa nawe rero ngo niko ameze hakaba rero n'uriya mugabo witwa Regis Gatarayiha Regis Gatarayiha nawe ngo ni mubyara wa Kagame Munda bituma Kagame amwizera niyo mpamvu yamuhaye ubutasi bwa gisirikare kuko akeka ko mu gisirikare harimo uruntu kugira ngo rero agende bacungire hafi nimwumve hari umugabo wa Munda y'ingoma wampaye amakuru reka nze mbisome mwumve uko yambwiye kuri aba bagabo
Uwo mugabo rero wanyandikiye yambwiye ati kuba Mubaraka muganga yasimbuye Kazura ati bifite icyo bivuze. Yambwiye ati Mubaraka muganga ni umuntu uzwi ko ashobora no gupfira Kagame. Nguko byagenda kose. Hanyuma arambwira ati DMA iperereza rya gisirikare yari haye mubyara we wa hafi cyane mu muryango we witwa Regis Gatareha. Ngo nubwo ngo azwiho kumubona nk'Imana yavuye mu ijuru. Hanyuma ngo uriya generali Mutiganda wirukanwe nk'imbwa ngo uyu nubwo yavuye Bugande we yazira cyane nyine ko imigambi yose yajyagamo inama kuva agitegeka iperereza ryo hanze yagiye izamba. Ni ukuvuga ngo ko atakoze neza akazi ke ngo uretse uwo kwica Karegeya ngo harubanze ari wonyine yashoboye. Ni ukuba rero agitegeka ziriya nzego z'ubutasi zo hanze imigambi bajya bamango yaramunaniye uretse iyo kwica Karegeya. Ngo indi mpamvu yindi yirihindagurika ngo nuko Kagame yiteguye intambara ya simusiga yamuviramo no guhirima atitonze. Ngo bityo akazamura Mubaraka muganga uziho kubindwanye. Uwo mugabo yanyandikiye arambwiye ati Kagame kandi akaba anateganya ihangana hagati y'abasivile n'inzego z'umutekano ku buryo atakwizera ko polisi yazabyivanamo yonyine. Ubwo ni ukuvuga imyigaragambyo y'abaturage we niko akeka ko ishobora kuzaba. Ngo akaba rero yitegura ko n'ingabo zo ku butaka zabyinjiramo bimukomereye. Niyo mpamvu rero yabihaye uriya mugabo yizeye Nyakarundi. Ngo na Kongo ashobora kuba ateganya kuhashora intambara ya Karundura no kwicayo abasivile. Yongera inyandiko ye n'indende arambwira ati Nyakarundi mu kumuha kuyobora ingabo zirwanira ku butaka nuko Kagame amwizera cyane ngo ko ari inzobere mu kwica abasivile ku bwinshi. Avugwaho kuba yaratwikiye muri za konteneri abantu benshi ibihumbi nka 7 muri za 94 na 95 ahagana hariya Kabuye na za Karuruma. Ngo bityo ingabo ahawe uyu munsi ngo aziyobore zikaba ziteganyirizwa izo ntambara zose no kwirara mu basivile haba mu Rwanda no muri Kongo. Uwo mugabo arangiza inyandiko avuga ati izi mpinduka rero zaba zije cyane cyane ku mpamvu za Kagame we bwite. Impamvu z'uko Kagame ariho yikanga ibihe byo kuba yakwisanga mu makuba akomeye bityo akitegura ihangana no kwirinda we. Noneho rero reka turebe ibingi bavuga ati mu gisirikare arimo arikanga. Uno mugabo yavuze ngo Kagame ngo yatangiye kwikanga imirindi ngo umutekano we ugahita uza ku mwanya wa mbere muri priorite ze. Kagame rero ngo arikanga imirindi. Niyo mpamvu nyine ibintu by'umutekano we ngo yabigize priorite ni ukuvuga ko ari cyo kintu cya mbere kigomba kuza mbere ya byose. Inyandiko ye ni ndende ibindi birimo nzabisesengura ikindi gihe nagira ngo ngere kuri ako kantu kuko asobanura biriya. Ariko noneho reka turebe nababwiye iriya foto ya Gasana yari ari kumwe na Chisekedi ko igomba kuba nayo yarateye umutingito hariya muri iriya leta ya Nyamunsi mpora mbabwira. Abo bantu rero muri gatsiko ka Nyamunsi bagomba kuba barakangaranye, ariko bakangaranye cyane cyane kubera ko Gasana nk'uko nababwiye azi amabanga yose yo mu nda y'ingoma. Kandi noneho n'abantu bari hariya bose nk'uko nababwiye ya miryango ya FPR n'iriya ngoma ya Nyamunsi barashodekanye. Usanga umwe ari mubyara wundi ndu yararongoye mushiki wundi yarongoye. Reka mbabwire ibyo bya Gasana murebe uko acomekanye n'iriya ngoma amasanira bafitanye n'iriya ngoma ya Nyamunsi. Inkuru ushaka kubasangiza kuri ibyo byo guhinduranya imyanya mu gisirikare ni yaba bantu bo muri ALC urunana nyarwanda bavuga ibintu ngira ngo dusomere hamwe murebe uko babivuga. Harimo ibyo nigeze gukomozaho. Baravuga ngo muri iyi minsi ibintu byifashe nabi hagati ya Kongo n'u Rwanda ngo turimo kubona amakuru menshi atari meza ku butegetsi bwa Kagame. Mu makuru ateye impungenge harimo no kuba Kagame yakurwa ku butegetsi. Ibi byanditswe n'ibinyamakuru byo mu Rwanda ndetse n'ubutasi bwa Amerika na Uganda bumaze iminsi bubigarukaho. Ibi nabibabwiye. Ngo kuba Kagame akuye General Bosco Kazura ku mwanya w'umugaba mukuru w'ingabo ni kimwe mu bimenyetso bikomeye byerekana ko umutekano wa Perezida Kagame uhagaze nabi. Gufata General w'inyenyerenye wize nka Kazura ukamusimbuza leto na General Mubaraka Muganga w'inyenyere eshatu bivuze ibintu biteye inkeke.
ariko reka ibitubireke nashaka kubereka nyine biriya bya Richard Gasana ko agomba kuba ari ikibazo gikomeye cyane niho arishinze mu kirenge cya Kagame ku buryo bw'intangarugero. Aba bagabo baratubwira amasano ari hagati ya General Kazura na ambasaderi Richard Gasana. Baravuga ko uyu Richard Gasana ngo numwe mu bantu bateye ubwoba Paul Kagame ku buryo mu kwezi kwa kabiri mu 2019 ubwo yamenyekanaga ko yageze i Kampala umupaka wa Gatuna wahise ufungwa bikurikirwa n'ibibazo byinshi cyane birimo abarasirwaga ku mipaka y'u Rwanda na Uganda n'ibindi. Ngo kuba rero ambasaderi Richard Gasana yaragaragaye muri Congo ari hamwe na Perezida Felix Tshisekedi byongeye inzego z'iperereza mpuzamahanga zikaba zivuga ko Kagame ashobora gutakaza ubutegetsi bitewe na Congo. Murumva ko ibintu bitoroheye ubutegetsi bwa Perezida Kagame. Dore rero icyo Jean Bosco Kazura ngo bayazize kubera ko afite amasanira na Eugene Gasana, Eugene Richard Gasana wari ambasaderi muri Loni agatanga imihoho ndetse akaba nyine yaragaragaye ari kumwe na Tshisekedi. Ahangaha ASE urunana iravuga ngo ambasaderi Eugene Richard Gasana ngo bagiye kumuvugaho ku makuru bakura ku isoko. Baravuga ngo uyu mugabo avukana n'abana bane imfura y'iwabo n'umukobwa mushiki wa Richard Eugene Gasana mukuru yitwa Alice Gasana. Uyu niwe waherutse kwandika ibaruwa ivuga kwitandukanya na ambasaderi Eugene Gasana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Ibaruwa yatangiraga igira iti: mu izina ry'umuryango nge Gasana Alice nifuje gufata uyu mwanya ngo nsangize abanyarwanda ikindi kintu nyuma y'igihe kirenga imyaka ine havuga ibintu byinshi kuri musaza wanjye Eugene Richard Gasana. Hashize amezi abiri uyu muvandimwe wa Richard Eugene Gasana yitabye Imana, bikaba bivugwa ko yaba yarahawe uburozi n'ubuyobozi bwa Paul Kagame. Alice mu ishyingurwa rye yaherekejwe n'abantu mbarwa. Yitabye Imana mu kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka, Imana imuhiruhuko ridashira. Hanyuma bakavuga ngo ambasaderi Eugene Richard Gasana yavukiye mu gihugu cy'u Burundi, hanyuma ngo nyina umubyara ava inda imwe na nyirakuru wa Bertrand Ndenge Ingoma, umukwe wa Paul Kagame. Aje Kagame n'umugore wa Bertrand Ndenge Ingoma. Murumva rero uyu Richard Gasana anawe ari mu nda y'ingoma, ni ukuvuga ko afite ibisanira bya hafi n'uyu mugabo wa Ange Kagame, umukobwa wa Perezida Kagame. Usibye ibyo kandi ngo ushingiye kuri ibi byonyine, murabona ko ambasaderi Richard Gasana afitanye isano rya hafi cyane mu muryango wa Paul Kagame, ngira ngo murabyumvise. Hanyuma ngo si ibyo gusa, ngo ambasaderi Gasana afitanye isano rya bugufi ku mukuru w'ingabo z'u Rwanda chef d'état major ari uriya General Jean Bosco Kazura. Bakavuga ko madame wa General Jean Bosco Kazura afitanye isano rya hafi cyane ngo kuko nyina wa madame General Kazura ava inda imwe na nyina wa ambasaderi Eugene Richard Gasana. Murumva rero umuntu abigenekereje yavuga ko uriya Kazura ni nka mubyara wa ambasaderi Eugene Richard Gasana. Ngo icyo kibazo kuba ambasaderi Eugene Gasana yarifatanyije n'abatavuga rumwe na FPR gihangayikije ishyaka riri ku butegetsi bitewe n'uburyo uyu mugabo aziranye n'abari mu myanya ifata ibyemezo mu gihugu. Eugene Gasana afite amakuru menshi ava mu nda y'ingoma kandi ni umuntu uzi gukora ibikorwa bya diplomasi ku buryo yagera ahantu hose ashaka bimworoheye. Birukanye abajenerali babiri bakomeye cyane ndetse birukana ngo n'abandi basirikare bakomeye ba ofisiye 16, birukana n'abandi mwababonye 110 bangaye n'ijana 110 bangaye. Mbese byerekana ko ikigaragara nuko hariya mu gisirikare hagomba kuba haratahuwe umugambi mubisha wenda warugamije nko guhirika ubutegetsi, kuko ntabwo byumvikana ukuntu abasirikare 16 ba ofisiye birukanirwa icyarimwe ndetse harimo abajenerali babiri. Ni ukuvuga rero ko biriya bintu biracyakomeza kandi murumva barabinuganuga. Niba bavuze bati bari abantu bazajya mu mucamanza, mwitege ko ubu ngubu bagiye kubafata cyangwa nubu barabafashe bakaba barabakubise za purizo cyangwa se bababitse ahantu muziko bamanza kubabika ahantu barimo bababaza babakubitiza kabwana kugira ngo bavuge na kare murore. Nibyo niryo sesengura nashaka gukora ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.